Isango Star. Impagarike. Irinde, ubungabunga amagara yawe. Indwara yo kwangirika ubwonko ikunze kwitwa stroke ni indwara ishobora kwica uyirwaye mu gihe gito ayibonyeho, yanagira amahirwe yo kuyirokoka akaba yakurizamo ubumuga bw'ingingo bwa burundu. Iyi ndwara ubundi irangwa no gutakaza byihuse ubushobozi bw'imikorere y'ubwonko, bitewe ahanini no kudakora neza kw'inzungano z'imitsi ijyana amaraso ku bwonko. Dr Iyamuremye Damascene, umuyobozi w'ishami ry'ibibazo byo mu mutwe mu Kigo cy'Igihugu cyita ku Buzima, RBC, aratubwira ibindi bimenyetso. Abantu bakunze kugira isereri. Isereri nayo ishobora kuba ikimenyetso cy'uko ubwonko budafite umwuka uhagije, amaraso atagera mu bwonko ku buryo buhagije. Icyo wenda nari nibagiye kuvuga ni uko abantu bakunze kugira hypertension, umuvuduko w'amaraso uri hejuru, nabo baba bafite ibyago byo kugira ngo barware stroke. Ikindi ni uko ikindi kimenyetso cy'intangamarara ni uko umuntu ashobora kugira umutwe umufata, ukamurya cyane ku buryo butangaje. Nabyo ni ikimenyetso gishobora kugaragaza ko umuntu agiye kurwara stroke. Ikindi ni uko hari n'ibimenyetso bigaragarira mu maso, ukabona urimo urabona ibikezikezi. Hari n'igihe ushobora kubona ukabona utuntu tumeze nk'amasazi cyangwa se utunyugunyugu tugenda mu kirere. Bishobora kuba ikimenyetso cy'uko umuntu agiye kurwara stroke. Iyo utangiye nyine kugira ibintu by'ibinya cyane mu maboko, yaba mu maboko cyangwa se ahandi mu maguru, icyo gihe nabyo ni ukuvuga ngo ntabwo wenda twavuga ngo ni stroke gusa, ni uko wenda hari igice kimwe cy'ubwonko kitarimo gikora neza. Kuvuga, ushobora gutangira ukavuga udedemanga, cyangwa se ukabona n'umunwa urahengamye, cyangwa se ukabona sinzi uko bimeze. Noneho se ukurikije iterambere turimo, urumva abantu barakora cyane, abantu baratekereza cyane, ni izihe nama mwagira abantu koko kugira ngo birinde? Nk'inama, nta kindi, ni ugukora, ariko ugakora mu gihe ugomba gukora, noneho ukagira n'igihe cyo kuruhuka ndetse no kwifata neza. Nicyo umuntu yakwita self care. Ukagira igihe wiyitaho, ukagira n'igihe wita ku muryango, aho guhora abantu bakora, bakanakora no mu kajagari. Ntumenya igihe amasaha y'akazi, ntumenya n'igihe n'amasaha yo kuruhuka. Iyi ndwara yo kwangirika k'ubwonko niyo ya mbere itera ubumuga buhoraho, ikaba n'iya kabiri mu zitera ibisazi cyangwa se kurwara mu mutwe nk'uko bivugwa. 25% by'abantu bakora bahura na bene iki kibazo, bakaba banafite amahirwe yo kuzongera kubasha gukora ikindi gihe. Bamwe mu bakuze nibo bakunda kwibasirwa n'iyi ndwara, abantu bari hagati cyane cyane y'imyaka 68 na 70, ariko ubundi iyi ndwara ikaba ikunda gufata abantu bo mu bigero byose. Ndabashimiye mwe mwese tubanye muri iki gice twahariye ubuzima. Njye Ndemiriyene Kayitesi. Isango Star. Impagarike. Irinde, ubungabunga amagara yawe.